Mbakuru urwagwa nzanisha. Oya, rusoma ariko. Ruraryoshye. Rusoma. Ruraryoshye. Rusoma urwumve. Urumva urwo ngurwo ni rwa rwagwa ruba rukuze mu mwikamire, rumeze neza. Narwumvishe mu mwimerere. Ruba rurimo n'ubuki. Urwo ngurwo ntabwo Iwanyu haba ibintu biryoshye cyane. Ariko ntabwo rushoborwa na buri umwe wese. Twebwe Urwagwa ni uko kunywa wariye neza. Uru rugura umugabo rugasiba undi. Mama y'Imana iwawe. Ntabwo rupfa kugurwa n'iki. Utagushyingira ni uguhomba. Ntabwo rupfa kugura. Hajya n'imwe mwikamire nk'uyu nguyu. Ahubwo ni ibyo ngibyo gusa. Uyu mukobwa wawe ndashaka kuzamutuza ahantu hameze neza. Oya, namukwemeye, ibyo nta gitangaza kirimo. Ngo wagize gute, papa? Akira, dore akira sha, akira. Ariko akira wa mukobwa, urabona umugabo atari umukire. Akira. Ahubwo yanakumenye. Kandi mwumvura impano zihari. Nyamara uyu mukobwa ari bwoko ki? N'umugabo umeze gutya ngewe namwemera, papa? Urashaka kunkura amata mu kanwa? Akira. Ntazo nshaka. Akira. Mushyire hariya, ntazo nshaka. Nyamara rero uyu ni umukire, ariko reba telefone aba arafishe. Telefone se ivuze iki? Iyi ntabwo ari telefone gusa iyi. Umusaza ngewe Iyi si namwemera, papa. telefone gusa, utagira ngo ngewe nk'aka ngaka nyine agatungo. Ugeze ngo ni umusaza. Ni umusaza ngewe, karuvati ko Uyikura amata mu kanwa. Nkubwire, iyi ntabwo ari telefone gusa, ugira ngo aka ni agatungo se? Erega amakuru narayamenye. Bijya mfitiye. Ubwo rwanda bambwiye ko uri umukire Iyi cyane. ni televiziyo, ni kompiyuta. Iyi ngiyi ibamo amazi n'umuriro, douche na toilette. Urumva ushobora kwinjiramo ukajya umanura amazi, ukajya wimena. Umukobwa ufite inka Eh, inka nyinshi n'amamodoka. Papa, ibyo byose muri kuvuga nta na kimwe Winkura amata mu cyankora. kanwa mbaka. Emera umwana mugenzi Nta na wawe. kimwe cyankora mu byo muri kuvuga. Ndabibwira ko nzagushingira ku bintu cyanjye. Muzehe. Humura mwana wanjye. Umva, njyewe naguha urutoki, urumva abasore bakajya baza, bakajya ibi ngibi bakajya babikumeneraho, bakajya Banyegera izuba. bakwengera. Ntatongera kunywa amazi ndakabura siko ndimo. Nkaguha n'ishyamba uzahagikamo imitiba. Mbabarira, mbabarira. Imitiba ukorora Ariko inzuki. dore ikindi, urabona ko akiri muto, ugomba kumusubiza mu ishuri akongera akiga, agakarisha ubwenge, kuko ntabwo njya mbyara abana. Ishuri se rihe? Mu ishuri rihe ko namujyana iruhande atiriwe anakora ikizamini cya Asa leta? papa, ubundi umuntu wese Tera namubiki mujyana. wasanga agatelefone ari kuvugana. Amujyana iruhande. Ntabwo akubanza ariko ntukunde papa atayitoraguye. Ntabwo uzi nka afite, ntabwo Njyewe uzi ntawe nshaka rero. Namujyana iruhande cyangwa nkamujyana i Rukara atiriwe akora n'ikizamini cya leta. Njye minisiteri zose ngenda zivuga rikijyana. Aisha, fungura radiyo n'ibindi iryo tangazo. Itangazo se? Reka numve iryo tangazo sha. Itangazo. Fungura radiyo n'ibindi itangazo. Itangazo se riri? Nako utangije radiyo sha, nayo kwibuka abana mu Bukavu. Njye ntabwo nageze Zayire sha, ntabwo nagenze za Endiyokiya naye wa musaza yako nawe usuzugura. Reka twumve iryo tangazo ariko. Ahubwo itangazo ririmo. Uko bitangazwa na OMS ko coronavirus ari icyorezo cyugarije isi, barasaba abaturage kugira amakenga ndetse no kumva leta z'ibihugu byabo. Usibye n'ibi ngibi barimo baravuga, ngewe Iyi ndwara yakomotse mu gihugu cy'Ubushinwa. Aha kandi hakaba hari n'itangazo ritunguranye rivuga ko muri iki gihugu cy'Ubushinwa hari umurwayi watorotse ibitaro. Hakaba leta isaba abaturage b'ibihugu cyose ndetse n'ahandi mu bihugu bituranye n'Ubushinwa ko bamugendera kure aho bamubona. Ubu nawe koko ibi ngibi nibyo bigiye kuguhangayikisha? Birampangayikisha. Aho biguhangayikisha gute waramenyanye nanjye? Hari Wowe umukire ubyumvise ubushinwa. hari umukire uzi wigeze ufatwa? Se papa, wowe ntiwumva? Ahubwo biriya bintu bya corona ko ari Ariko se iby'aba ibyo n'umugabo afite yatuma numva. Biriya ni iby'abazungu sha, ibi ngibi ni iby'abazungu. Erega yatwawe kubera gukunda. Twebwe ntabwo. Reka umwana atubwire. Nta munyafurika, nta muntu w'umwirabura kibwe kano gafata nkanjye. Noneho njyewe unafite n'amafaranga, aka ngaka ni ukugakubita ishoti aka ngaka. Corona virusi. Ahubwo wewe reka nkubaze. Ase papa, Igihe wumve ntabwo uzi abantu imaze kwica? Ndumva ku maradiyo nyine. Bumvise se umwirabura yishe ko yica abazungu n'abandi bantu badafite? Nyamara natwe bishobora kutugeraho. Ariko bitugeraho gute? Aha. Bitugeraho gute se? Ninde wumvise yigeze ifata? Urumva noneho iyo ufite amafaranga nkanjye ni ishote ako ngako nabyo toto sana. Hari nanjye wajya uvuza. Toto sana. Kubera ko Twebwe wamugenda se. Waba waranyweye urwagwa rumeze gutya, ariko ubundi ugahangamirwa n'iyo ndwara. Urumva ntangayo. Urumva malariya ko yigeze kuzenguruka isi yose, twe ntiyazaga tukayikubita ishoti? Sida iyo ngiyo, njyewe imyaka ingahe mfite ubu ngubu, njyewe nigeze mpura na muze ubu ngubu wigeze uhura na sida? Reka reka mbarwa. Waba waranyweye uru rwagwa, waragize gute se, izo ngizo zikagukoraho? Barwica n'indwara mu mubiri. Ariko izi ni indwara, urumva, z'abantu barigiriye. Iyi ndwara yamuhamuye mbakunuka. Yarashyuye cyane. Karibu karibu. Ko nzi ko nta kintu ugira abasabiriza. Uze. Nimudutabare rwose, mutubikire wa muntu wacu arwaye korona, abapolisi biraduhiga, Coronavirus. abaganga baturi inyuma. Mutubabare rwose, muduhige, mutubabare, mumuduhishe, nimumuduhishe rwose. Hasi uri kuvuga iki wowe? Nimumuduhishe, polisi turi inyuma, polisi turi inyuma, polisi turi inyuma, n'abaganga baramuhiga. Nimumuduhishire, muduhishire rwose. Ndava mu byosha. Yotacambye uyimenyere, yotacambye uyimenyere, twakira Niko. Wowe mani, cumurira tugeze mani. Gira vuba mani, fata bolo tugende mani. Uyu ni umuti mani. Reka tugende mani. Tugende tuzagaruka mani, tuzagaruka mani. Tuzagaruka. Tuzagaruka. Ahantu kwanuka, ahantu kwanuka makagira imana. Ba bantu barabajura we, bankozeho nyagasani we, nta kintu na kimwe gisigaye muri ino nzu. Barabateka mitwe. Uzi ko bankozeho nta kintu na kimwe gisigaye muri ino nzu? Ba bantu barabateka mitwe, barabajura, mana y'Isiraheli. Ubu koko ndetse badusohoye, bansohoye bara. Muze, ntabwo ibi ngibi, ntabwo telefone yanjye iri he? Telefone yawe iri he se? Ngira nabi ngombe. Ngomba ati njye ntabwo ntabwo telefone yanjye isa ikimara, njye ntabwo telefone yanjye nayibura, njye muri amatelefone yanjye nimwe mubazanye. Mwana we nawe sinkugera amakenga. Bari abajura. Barabajura, atari nta kintu badusigiye muri ubu. Njye muri amatelefone yanjye, njye iriya telefone nayiguze sayiri amadolari 50, muze muri amatelefone. Ese ngira icyo yasigaye muri ubu? Ubu ni ntabwo nari nakubwiye ko ngiye coronavirus, ngiye itamfata, njye ntabwo nari nabikubwiye. Abateka mitwe. Ntabwo ngiye. Mana yanjye we. Nuko mbonye usohotse nkanga gusuzugura ijambo rya nyir'urugo. Oye, tore umbwire. Ariko njye Reka twumvikane. moya murayimpa. Umukunga, reka nkubwire icyo tubigenza. Wowe ntabwo umbwira, njyewe ibyo umbwira ubimbwira, umbwira ngo telefone yanjye. Uyu ni wa mbwaga w'umukire, umuntu uri kurarizwa na telefone. Telefone yanjye yaguze amadolari 40 wowe. Reba ye. Njyewe niba ari inkwano mubimbwire ko muyikuyemo, njyewe Reka tubyoroshye, tubyoroshye, tubyoroshye. Wajya kwita mu mugeni none rero batwamburiye hamwe abajura. Fata umukobwa wamujyane namukwiye. Amazuru Papa, ntabwo mwazanye. ushobora kugira ngo mbyemere. Nakujyanye, Njyewe njyewe naza, ahubwo duhita tugenda, njyewe inkwano ubwo inkwano yakuyemo cyangwa kimana, njyewe niba utazanye. Ndavuze ngo genda, nijye umuguhahira namuguhahira. Oya, tugende. Ntabwo telefone papa we. Tugende, telefone yanjye yaguze amadolari 40. Wakwemeye ukagenda. Nafungisha so, njyewe nagufungisha njyewe. Wakwemeye ukagenda. Tugende. Oya, ntabwo Ubwo wamujyana. ni inkwano zivuyemo, njyewe naze. Aho kugira ngo turwane, mujyane. Njyewe naze, tugende. Papa, njye banywa telefone. Namukwemera azazana n'ibindi. Telefone se ntabwo nayiguze amadolari 50, yo wagura angahe? Tugende. Kabahereze bageze ku irembo, mugende kabisa. Yabaye na muko ugenda ujye kuba mukuru, ntabwo asubira ashaka abapolisi badufunga. Ariko umuntu yibiye iwacu natwe.